Ntekereza ko ngira ngo niyaba hari mba nari nabikoze ariko mfite ibintu byinshi bimpushinga kugira ngo nkore ibintu byinshi nibura hazavemo bimwe bizangirira akamaro kandi bikamugira akamaro cyangwa se bigasigasira ubumuntu bwe. Sinzi nago mbizi nago nagitekerezo nigeze nkigira mbere kandi amatangazo natekereza yaraje mbere nago amen ntago ari ikintu ngize ntekereza mbere wenda nari kubitekereza cyangwa se no kubinsaba yari kubimbira ariko so far I'm doing this for her, and you're going to do it, and you will make it. Iminsi irandushya n'umwijima gusa sinamenye ikihatse wenda nari kugusezera. Iyo gona kaya mwenyise ku munwe no kumaso mari meze neza mbyakire neza ndashimira imana yamfashije yabanye nange ndashimira abantu bose banshigikiye bakamentera courage kugera ngeza hangaha mana I'm so excited ndashimira imana ko warufite ubwo umusani watinze bwomaga ariko nandi kumwe n'imana nari mbizi neza ko nyimara gufata iyi nimero nari mbizi neza ko ngomba gusinda iyi nimero ivuze iki ku buzima bwawe iyi nimero ni byose kuri njyewe ushatse kuvuga iki ni nimero y'amahirwe ibi nizaye kubwira tumaze kwambara ikamba watangiye kubikoresha ryari basi iyi nimero hashize nk'imyaka nk'itatu iyi nari nimero y'ingenzi mu buzima bwanjye so that's why nayifashe nyibonye nyine bayimpaye numva birahuriranye ariko numva nshima imana ko ariyo mfasha ko ari ikisobanuye ku buzima bwanjye so I'm very sure ko tuzabikora byahuriranye gutya gusa cyangwa byahuriranye kuko bayifashe mu zindi nk'abandi barayimpereza ukibona wese utekereza iki ko harimo umugisha ibyo ari byose hari ibintu byakugoye mu rya mbere ry'ubwiza witabiriye byari bimeze gute hari imbere icya mbere urumva kubanza byonyine kwitinyuka ukavuga uti ibintu ngomba kubikora wenda ntitaye ku cyo nicyo cyangwa iki numvaga ari amahirwe nshobora gukoresha kugira ngo ngire wenda ku byo nifuza kugeraho cyangwa se kugira ngo nkore ibyo nifuza gukora kuko nikeza ko wenda nikijya mu gihe cy'imishinga hari umushinga mfite kugeza ubu ngubu hari icyo ushobora gufasha igihugu so kandi turi imbaraga z'igihugu turi urubyiruko turi intore ubwoba ntibwabura nk'umuntu ntibyabura kugukangamo please kubona abantu batatu ari bahanze amaso bagiye kubaza ibibazo bigoye kubona amakamera nsanzwe menyere nda kamera nyinzi gihe ariko kamera eshanu icumi zikureba uzi ko ukurikiwe n'abantu benshi bisaba izindi mbaraga bisaba kugira confidence ndashimira imana ko yamfashije muri ibintu byose njye nizera imana ko ibiri kumwe nanjye mu rugendo rwose niwe utanga uruhushya rwa mbere rega buriya muntu uriya muntu duhuje isura so isura yanjye rero njya kuyicuruza nabanje kubimubwira abandi bantu bari wabwiye ni bantu kuko abantu benshi bitabira barangije ngo naje bucece oya njyewe nababwiye papa grand-mère nikeza ko amasengesho aba ari mu byamfashije ba sister banjye and n'abavandimwe ba rate my girlfriend so everything was good ndabizi ko imbaraga z'abantu bari banabwiye cyangwa se amasengesho yabo ari yamfashije kugera mpagaze aka kanya ni kimwe mu bikorwa ukoze nyuma y'uko yitabye imana kandi ndakora n'ibindi bikomeye mu minsi iza banyitege tu yesho ku abavandimwe banya kwigendera umuringa ukimara kubwira ko ugiye kujya muri minister they are so supportive nubu barimo barambaza ngo bimeze bite nawe mbihoreye ndatanga amakuru neza ngeze mu rugo numva ndi free here ni shangwa rije ngira ngo ntabwo wabimubwiye kuko yitabye imana utarabi oya sintekereza ko ngira ngo niyaba hari mba nari nabikoze ariko mfite ibintu byinshi bimpushinga kugira ngo nkore ibintu byinshi nibura hazavemo bimwe bizangirira akamaro kandi bikamugirira akamaro
cyangwa se bigasigasira ubumuntu bwe. Umushinga warahuriye no kubura umukopine. Buriya se ntabwo twazavugaho neza tugezeyo. Imbere urumva ko imbere hariho igihe cyo kuvuga imishinga nini no kunonosora no kudeklara, byanze bikunze muzabikunze. Bro, wavuze ngo iyaba hari igihe utarikwita. Sinzi, ntabwo mbizi, ntabwo icyo gitekerezo nigeze nkigira mbere, kandi amatangazo natekereza yaraje mbere, ntabwo ari ikintu nigeze ntekereza mbere. Wenda nari kubitekereza cyangwa se no kubinsaba, ariko so far I'm doing this for her and you are going to do it and you will make it. Bizoroha rero kubihuza n'umuziki bibintu. Twaye kamba. Ndumva ubwo aribyo bintu byoroshye, ndumva byoroshye kubihuza. Ndasumbwa muri road show ya kubitiye hariya n'abantu. Oya nako bishoboka mana, ego ibintu byose ku muhanzi niwe ushyira hagaciro ke n'ibyo ashoboye gukora n'uburyo abikora amaso. Ntekereza ko ibi ngibi bifite aho bihuriye cyane n'umuziki. Ese ndamutse ndi kuri stage, ufite noze ebyiri, ubitekereza gute? Mr. Rwanda, the same as Juda Muziki. Patna urumva ko biroroshye ko abantu bari bwiyumvemo noneho bya bintu. So kandi ikindi nkoko n'isujya nko ku mushinga wanje, ntekereza ko igisata cy'ubuhanzi cyangwa se igice cy'ubuhanzi hari byo kizamfasha kinini kugira ngo wa mushinga wanje ujye mu bikorwa. So ntekereza ko ari ibintu bizuzanya kandi bikageza ku nsinzi. Igitekerezo cyaturutse kuki kumva ko wakwitabira Mr. Rwanda? Igitekerezo ni umuntu umwe yarabimbwiye gutya, ariko a man from nowhere yarambwira ngo se wazajya muri Mr. Rwanda. Was like njya no kumureba mu mujyi, hari ibintu nagiye gufata n'amazi bavuze biki, ndambwira okay, ariko sizi uko byanjye nshobora kubikora. Ndayicara mbitekerezaho, ari nimugoroba ndayiprosinga, ndavuga ko nitabiriye Mr. Rwanda mwashyigikira, mwantura abantu bose like yes twagushyigikira, abandi oya ibiki. Ariko hari icyo namaze guhamanya n'umutima wanjye nkimara kubona iyo message, hanyuma nanjye ndongera mbiha umwanya wanjye wo kubitekereza. Ndavuga si ibintu koko nabikora, ngira n'ibyago ngiye kwiyandikisha, nsanga bamaze kwiyandikisha, ariko kubw'amahirwe bagombaga no kwandikira ku masite. So ndashima Imana ko yamerekeje muri urwo rugendo rwose, kugeza uyu munsi ndi mu bantu 52 bemerewe kuba bahagarara Kigali, kandi babiharaniye bakanabikora bakanabitsinda. Ntabwo nahura nawe ngo ndeke kukubaza ku ndirimbo yanyu iminsi hit ikomeye, ariko mwaririmbye amarangamutima cyane. Ntekereza ko amarangamutima cyangwa se umuntu uwo ari we, amen, iyo uririmbye wowe, iyo uririmbye ibikurimo, biroroha cyane kuza gufata umutima w'umuntu. So bitandukanye nuko wenda uririmbe ko ngukunda, ariko wenda uri no muri depression. Ushobora kubwira umuntu ngo uramukunda uri muri depression, yes, ukabikora kuko ari akazi, ariko bera ntabwo twabikoze kuko ari akazi. Iriya nta nubwo ari indirimbo twespekta igomba kuba akazi, twayikoze nka gift twahaga inshuti yacu yadusize. At the same time dusanga ahubwo we ni gift yaduhaye, kuko ahari ntekereza ko adusengera umunsi ku munsi. Nka Juda Muziki rero yari impano, ariko nawe ni impano yaduhaye, kuko iriya ndirimbo hari inzira nyinshi imaze guca kubwa, imaze kuducira kuduha. So Imana imuhe umugisha ku byo yakoze, kandi akomeza dusengere. Ndashaka kumbwira nk'ibitekerezo bitatu wakiriye by'abafana bivuga kuri inzira ikurirangirimo. Nakiriye ubutumwa bwinshi. Njyewe hari abantu bavuye ama depression kandi ntari muganga, ariko kubera kubaganiriza bitewe n'inzira nanyuzemo n'akababaro wenda nanyuzemo n'iyo ndirimbo, hari umuntu ambwira akambwira ati iyi ndirimbo iramvuye basi. Nubwo nazanye nyumva buri munsi nkaryama, nubwo ntakora, I'm okay with it. Nanyuze wenda muri situation nk'iyawe, njye wenda sinabasha kubyikuramo nka gutya, ariko warakoze kubw'Imana. So ntekereza ko njye navugiye abantu benshi bakagize ibintu babwira abakunzi babo, ariko badafite uburyo babwira. Nyinjiye mu Mana yongereye kuririmba, byaramfashije kuba navugira abantu benshi, nkabwira abandi benshi. Hari achievement nyinshi ugira, iminsi mikuru ukajya gusura umuringa. Bro, uyu munsi ngira ngo niyi nimero nawe ejo uzamanuka uyumwereke. Ibyo tubibike tubibike, ntabwo mbizi, ariko Moses ishaka gukora kure tuharetse, ariko I'm very sure ko she's proud. Ibyo twizera kuva turi abana, twizera ko bariya abantu baba batubona. She's very proud and I'm very sure ko she's very proud. Nishaka kugira ngo ubwire rero abakunzi bawe message ya nyuma, by'umwihariko abakunda Juda Muziki. Aka kanya rero dutangiye urugamba rushyashya, urumva kugeza ubu ngubu mfite nimero yanjye ni 21. Wenda mu minsi iza urumva ko nibwo irushanwa kirangira, nibwo bakimara kuduselectinga. So urumva ko tugomba kugira igihe bakaduha amabwiriza mu gihe abantu bari butangire gutorera. So abantu bacu, abantu banjye nibo ba Juda Muziki, nibo b'umuringa, nibo b'inshuti zanjye. So aba bantu bose ndabatumiye kuri iyi nimero, si gahunda se?
babantu bose bapostingaga bose tubabona zigaragara rero mwebwe nibamara ko twapudatinga nzaba pudatinga nange kandi ndabizi neza ko tuzabikora ngi nabantu bacu tuzabikora shamoze twizere agaserika ubundi ngo niki akumba kwa sinda kabahaye uzashiremo gasitidi bro uzansura nimara gutsindira kagaserika nayanzu ariko icyo nzi cyo imana nidufasha byose bizakunda why not giye munsi nabyakunze n'ibindi bizakunda ikibazo cyane manje nakubaza hari Mr. Rwanda warayikurikiraga amashamwe nayo afitanye isano na Mr. Rwanda ninde favorite yawe cyane mu bamisi bose babayo orori why orori nakunze impamvu ariko she's my favorite okay nkunda uburyo imyitwarire ye uburyo ameze ari n'umuntu uri ko ni benshi nakunda eh man okay orori wenda arimo no kuba nyine umuntu abayikundira umuntu bisanzwe ariko undi muntu wenda ukibirimo cyane jerry hari ukuntu nyine ari very irushanwa nta katazirimo kwabonye nuko bagiye ari barakubwiye kuzapasa oya ariko byanze bikunze abantu ntekereza ko babigurikiye kuri televiziyo nahe baraza kureba bavuge se wabizavinga cyane wabizavingaga man imana yabanye nanjye bro I'm very sure ko ibi nawe dizabije. Abantu bavuze ko iyo nimero ngo ashobora kuba habaye mu kata. Iyi nimero umuntu wayimpaye bamushakire. Kuko amakuru mfite ari uko ngo nayifite ahandi hantu. Umubwire ndamugurira kane. Iyi nimero ahantu henshi mu buzima bwanjye. Iri ahantu henshi mu buzima bwanjye ku buryo kuyikuramo. Bigoye nubwo ngo iyi nimero nkiyifata. Abasa. Duhurire kuri finale. Agaserika agacyura. Ni ukuvuga ngo akumba ko hasi. Bura parite bakose nakaba mutangurana ibyuma bakiri kare mwakoze cyane kuri Imana mwakoze cyane kunshyigikira kandi muzakunze kudushyigikire ndizera neza ntashidikanya ko tuzabona nkuko natwe kwa mudukeneye si mutubona se